amakuru y'imyidagaduro katuyahereye mu Rwanda ku munsi wo ku cyumweru umunyamakuru wa Radio 10 ubwo yatangazaga ko bari bwakire Miss Grace yakoresheje imbuga nkoranyambaga ze ataka uyu mukobwa avuga ko Miss Grace ari umuhanga kandi ko nabishaka azazimya Umutesi Jolly cyangwa se bazakomeze bakorane kuko bose bafite umubiri ungana ariko ibi bintu ntibyaje gushimisha Umutesi Jolly nawe yahise amusubiza amubwira ko aba Miss batazimyana kandi ko Miss atari nk'umupira w'amaguru aho kugira ngo umwe akine bisaba undi ko yicara ngo aba Miss barafashanya kandi bagakorera ahantu hamwe bagakora igihe kimwe ko ikingenzi ari umusaruro uvamo Miss Jolly akaba yarabaye Miss Rwanda wa 2016. Kadukomereze kuri Educe Softman winjiye mu bucuruzi bw'imyenda n'ibindi bintu bitandukanye nyuma y'amezi atanu ashyize indirimbo ye hanze yise Nyaranja akaba yinjiye mu bucuruzi bw'imyenda ibikapu imitako yo mu nzu ndetse no mu nyubako z'amahoteli yavuze ko igitumye yinjira mu bucuruzi ari kwihangira imirimo nk'urubyiruko ashimangira ko ibijyanye n'imyenda bifite aho bihuriye n'umuziki we ndetse kandi ko bizamufasha kwagura urugendo rwe birushijeho iduka rye akaba yaryise Safe Thousand Hills Fashion avuga ko yaryitiriye papa we witwa Safari kandi ko yamaze gutanga akazi ku bandi nk'uko gahunda ya leta ibiteganya Reka dusoreza amakuru yo mu Rwanda kuri Mbabazi Shadia uzwi nka Shadibu ku mbuga nkoranyambaga mu kiganiro yagiranye na Isimbi akaba yavuze ko nyuma yo gutandukana n'uwahoze ari umugabo we Medi Saleh babyaranye abana babiri b'abakobwa yakundanye n'abandi basore babiri kandi nabo bakaba bamaze gutandukana nawe ko muri iki gihe ari singo cyangwa se ko nta rukundo arimo nundi musore uwari we wese Shadibu yabajijwe niba igihe kimwe na kimwe ajya abasha gukumbura Medi Saleh avuga ko kumva ko Medi ariho ari ibintu bimuhagije kandi ko nta bindi birenze nyuma y'ibyo Kadukomereze mu gihugu cya Uganda kuva mu mwaka wa 2003 tariki 12 z'ukwezi kwa Nzeri Bebe Cool n'umugore we Zuena basezeranye imbere y'amategeko abenshi batangira kwibaza impamvu aba bombi badasezeranye imbere y'Imana kandi ntacyo babuze kijyanye n'ubushobozi Bebe Cool muri 2019 nibwo yahise asezeranya umugore we ko bazasezerana imbere y'Imana umwaka utaha mu gihe ibi birori bitegerejwe Bebe Cool akaba yahise yifashisha urubuga rwe rwa Twitter maze yongera kubwira uyu mugore we Zuena ko akunda uburanga bwe bw'umwimerere kandi ko nta nenge aramubonaho mu gihe aba bombi bamaranye Bebe Cool akaba ari umupapa w'abana batatu Kadukomereze amakuru yacu mu gihugu cya Tanzania nandi ukunze kwita African the Princess yabaye umuhanzikazi wa kabiri wo muri aka gace k'Iburasirazuba cyangwa se East Africa wujuje abantu miliyoni ijana bumvise bakanareba indirimbo ze ziri kuri channel ye ya YouTube nandi yujuje uyu mubara afite aba subscribers 273 mu gihe video ziri ku rubuga rwe rwa YouTube ari video 280 nenye indirimbo muri zo akaba ari indirimbo 12 nandi yabinyujije kuri Instagram ye yashimiye abafana be ababwira ko nubwo bitari byoroshye ariko iyi niyo ntangiriro yo gukora cyane tukiri muri Tanzania ku muhanzi kazi nanone witwa Zuchu uva muri lebo ya WCB hagarariwe na Diamond yujuje miliyoni imwe y'abasubscribers kuri channel ye ya YouTube akaba ariwe muhanzikazi wa mbere muri Afrika y'Iburasirazuba cyangwa se East Africa ugejeje kuri miliyoni imwe y'abasubscribers muri rusange afite indirimbo ze zimaze kurebwa inshuro miliyoni 140 nyuma y'amezi 11 ashyize indirimbo ye ya mbere hanze nk'umuhanzi wo muri Wasafi cyangwa se nk'umuhanzi kazi uje muri industry y'umuziki Nawe akaba yashimiye abafana be ababwira ko ari byinshi yabashimira gusa icyo bamukoreye ubu ko ari cyo gikomeye cyane twerekeze mu gihugu cya Nigeria nyuma y'igihe gito David agaragaye muri filme ya Coming to America yagarukanye andi makuru yo gukina nanone muri filme y'Inyamerika mu kiganiro gikinyura ku mbuga nkoranyambaga podcast Davido yavuze ko ari kugerageza kuva mu gice kimwe amenyerewemo cya muzika akagerageza gukina filme cyangwa se acting
akazagaragara muri yo filme nk'umushoferi ikaba ari filme iri gutegurwa ndetse ikanakorwa n'abakoze filme yitwa Black Diamonds. Tukiri kuri Davido, numwe mu bahanzi bakomeje kugaragara bakorana n'abahanzi b'Abanyamerika, kuri inshuro nanone akaba yavuze ko ari guteganya gushyira indirimbo ye hanze afatanyije na The Baby. Ku rukuta rwabo rwa Twitter, The Baby yabyanditse ko gihe kizuba cyangwa se kizwi nka sama azashyira indirimbo ye hanze, nawe amusubiza amubwira ko indirimbo twayikoze neza kandi ni nziza cyane, mu gihe cya sama igomba kujya hanze. Ibi akaba ari ibintu bikomeje kugira Davido, umuhanzi ukomeye ukomoka ku mugabane wa Afrika. Dusohoka mu gihugu cya Nigeria, akadukomoze no ku muhanzi Fireboy wabinyujije ku rukuta rwe rwa Twitter. Yavuze yuko adaharanira kuba nimero ya mbere muri industry y'umuziki wa Nigeria, ariko akaba hatanira kuzaba umwe mu banyabigwi bo muri iyi industry y'umuziki wa Nigeria. Fireboy ni umwe mu bahanzi bakomeje gukora cyane mu njyana ya Afropop, akaba anahagarariwe na record label y'umuhanzi witwa Olamide. Umuraperi Lil Nas X yashyize hanze inkweto yitiriye Satani, ziriho n'ibimenyetso bya Satani ndetse birimo n'amaraso y'abantu. Izi ni inkweto za sporo zifite ibara ry'umukara n'umutuku, zifite akarangantego ka Nike, ziriho umubare wa 666, umubare udakunzwe kuvugwaho rumwe n'abantu, ndetse ziriho n'umusaraba ucuritse, akamenyetso ka pentagram, hamwe n'ijambo ryo muri Bibiliya rya Luka 10:18. Zikaba ari inkweto ziri kugura amafaranga arenga miliyoni imwe y'u Rwanda. Zikaba zaragaragaye bwa mbere ku munsi wo ku wa mbere mu ndirimbo nshyashya ya Lil Nas X yitwa Call Me By Your Name. Zikaba zarakozwe ku bufatanye hagati ya Lil Nas MCHF, izobere ibyo gucuruza inkweto mu gace ka New York. Ikaba yarakozwe hifashishijwe Nike Air Max 97s. Nyuma yuko zigiye hanze, bikaba byabaye ibintu bitari byiza ku ruhande rwa Nike. Ikaba yatanze ikirego ivuga yuko uyu muntu arimo ashaka kubicira isoko, kuko hari bamwe bari kubwirwa ati ntibazongere kugura ibikorwa bya Nike. Justin Bieber mu kiganiro yagiranye na DJ Khaled kinyura kuri podcast yitwa The First One, yasabwe na DJ Khaled kuvuga abaraperi batanu yemera cyangwa se akunda nk'umuhanzi, maze Justin Bieber avuga ko mu baraperi akunda batanu ari Lil Wayne, Notorious Big, Eminem, Kanye West ndetse na Drake. Reka dusoreza amakuru yacu nanone muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho umuraperi akaba n'umukinnyi wa film The Game yatanze inama ntoya mu bijyanye n'urukundo binyujije ku rukuta rwe rwa Twitter. Akaba yabwiye abantu ko iyi si yuzuye abakobwa beza, mu gihe wamaze kubona uwo wakunze juhita usiba Instagram yawe, kubera ko hari igihe umubona umukobwa mwiza ariko nyuma y'akanya gato ukabona undi mukobwa mwiza kurushaho, ariko nyuma ukazasanga bose ari babi. Byaba byiza usibye Instagram yawe, kubera yuko bigutera gukunda abakobwa benshi ukabura amahitamo. Reka ngushimire wowe wabanye nanjye muri aka kanya na kugezagaho amakuru y'imyidagaduro. Ukomeze kugira ibihe byiza, ntiwibagirwe gukora share na subscribe ku Isano Media House. Ugira ibihe byiza.